Ibihe byiza kuri mwe mwese mukurikiye The Future TV nk'uko bisanzwe ngenderoje Mark Ruti nkaba ntangira mbifuriza kugubwa neza aho muri hirya no hino mudukurikiye kandi mbashimira ku musanzu wanyu mudahwema kutugaragariza aho mukora mu likinga inkuru zacu mukazi sharinga hirya no hino ndetse mukanakora subscribe kugira ngo dukomeze kwagura uyu muryango wa The Future TV dukomeze gufatanya guhangana n'aba baheza nguni b'abagome bashaka gusubiza u Rwanda mu icuraburindi rwakuwemo n'inkotanyi bashaka gusubiza u Rwanda mu marira bashaka gusubiza u Rwanda muri wa mwobo utagira hasi yaho twavuyemo tukaba turi kugana ahantu heza hishimiwe n'u Rwanda ndetse n'isi muri rusange bakunze ba The Future TV murabo gushimirwa cyane uyu munsi rero ikintu kinzanye nkaba nagira ngo dukomeze tuvuge kuri uyu muheza nguni mubona hano witwa Bicahaga ngira ngo abakurikiye imbuga nkoranyambaga zitandukanye zaba abagome birirwa basubye igihugu ngira ngo mwabonye ko biriwe bacacaraho ngo ubutumwa Bicahaga yatanze sinzi aho yabutangiye ariko ikintu yatsimbarayeho no gushaka kwerekana ukuntu ngo ari umuntu ngo mwiza w'igitangaza no gushaka kwerekana ukuntu ari umuntu w'umutagatifu ukunda igihugu ngo ku rwego rwo hejuru nkaba nagira ngo mubanze mu byumve uko yabivuze hano sinzarwana urugamba rw'ibinyoma sinshaka kumena amaraso sinshaka gukora ibibi ntago nanga igihugu cyanjye sinifuriza n'abigihugu cyanjye ndetse n'abamfunze n'abanyirukankanye n'abangira umwanzu uyu munsi ngiye ndabifuriza neza ngo wakumva amagambo nk'aya avugwa na Bicahaga yagira ngo koko atazi ibye atazi amahano ye atazi amakoro mabi ye yagira ngo ni umuntu muzima cyangwa se yamukekeramo umuntu muzima kandi bakunze ba The Future TV kuko ntawemye kubibereka ni umuntu w'umugome ni umuntu wabaye imbata y'ingengabitekerezo ya jenoside ni umuntu wabaye imbata y'amacakubiri ni umuntu wabaye imbata yo kubiba urwango mu banyarwanda anashaka kubangisha ubuyobozi bikaba ari ibintu bigize ibyaha ubundi umuntu nk'uyu nguyu yakagombye kuba ari kubazwa ubu ngubu mukaba munazi ko uyu muheza nguni yagiriwe inama kenshi akomeza kwinangira bigaragara ko ari ibintu byari bimuri ku mutima kandi bigize ibyaha kandi bitifuriza neza abanyarwanda akaba rero kuvuga ibi ngibi byo kwigira umutagatifu gutyo avuga ko akunda igihugu ari ibintu avugisha ururimi cyangwa se ari nka bimwe by'abantu bavuga ngo mujye mwumva ibyo mvuga ariko ngo ntimurebe ibyo nkora kuko abantu nk'abo ngabo murabizi ko imvugo zabo ziba zihabanye nyine n'ibikorwa n'abantu bakunda kwifotoza gusa kugira ngo bagire ngo ni abantu bazima kandi ari ba bantu babiyambitse uruhu rw'intama kandi ari impyisi zigendera bakunze ba The Future TV rero ikintu nagira ngo mbereke ni ukugira ngo mbereke ubundi iyo umuntu akunda igihugu koko by'ukuri ikintu cya mbere usibye no kugikorera kandi ushaka kugiteza imbere habamo no kukirata no kukivuga ibigwi no kukivuga ibirindiro bikaratwa no hakabamo bakunze ba The Future TV niyo waba unanenga kunenga bigamije kubaka kunenga bigamije gukosora nabyo ni ibintu byiza kandi byubaka igihugu binemewe n'itegeko nshinga kuko ni uburenganzira bw'umuntu kuba yanenga akanenga ibintu bitagenda agamije ko bigenda ibyo nabyo ni ibintu byiza kandi na leta yacu ikangurira abantu abaturarwanda kubikora ariko uyu muntu w'umuheza nguni uri ahangaha bakunze ba The Future TV ikintu cya mbere kibereka ko ari umwanzi w'igihugu ni uko aho kukivuga ibigwi aho kukivuga ibirindiro aho kukivuga aho kiva n'aho kigana aho kugaragaza iterambere ryacyo cyangwa se yaba ari icyo gukosora agakosora ibintu bifite ireme ibintu bifatika ibintu afite ibimenyetso kandi agamije kubaka ahubwo ni uwo kugisebya gusa ni uwo kugiharabika no gushaka kucyangisha abantu kandi agatanga n'ingero zidafitiwe gihamya namba nk'ubu ngubu hano reka mbaho urugero ahantu yifata akavuga ngo u Rwanda ngo nicyo gihugu kirimo abantu bawe buri rwirengero ngo kurusha ibindi bihugu umuntu uvuga imvugo nk'iyo ngiyo byibura yakabaye afite imibare agenderaho avuga ngo wenda mu Burundi abantu baburi rwirengero naba mu Bugande naba muri Kenya naba hehe naba mu Rwanda akaba ariho hari benshi baburi rwirengero ibyo bintu ntashobora kubigaragaza nta hantu yabikura ibigaragaza ko ibyo ari kuvuga
ntago agamije kunenga ibintu bifatika ahubwo ibyo ari muntu gushaka gusebanya gusa no gusiga icyasha igihugu kuko ibyo avuga nta gihamya namba abifitiye umuntu akifata ati u Rwanda ngo nicyo gihugu ngo kirimo abantu bakora impanuka zidasobanutse ngira ngo tunavuze impanuka idasobanutse sinzi ngo ni iyihe sinzi ukuntu ibimeze ariko kuvuga ngo nicyo gihugu kirimo abantu bakora impanuka zidasobanutse kurusha ibindi bihugu umuntu ahita yibaza ati ibindi bihugu impanuka zidasobanutse n'impanuka imeze ite ibyo ntashaka kubivuga kuko ntabyo mu bwenge bwe nta birimo ikindi impanuka zidasobanutse ziba mu Rwanda n'izingahe iziba mu bindi bihugu n'izingahe kugira ngo tugereranye turebe ko ibyo avuga bishingiye ku kuri ntabyo none igisekeje mu bindi noneho bakunze ba The Future TV ati u Rwanda ngo nicyo gihugu ngo kirimo ngo abantu bafungirwa gutekereza ngo kurusha ibindi bihugu kuvuga amagambo nk'ayo ahanini iyo mbivuze mushobora kugira ngo mutabyumvise abyivugira mushobora kugira ngo nibyo mpimba reka mubanze mu byiyumvire bakunze ba The Future TV agiye batawirata agiye batawuvuga ngo umutekano igihugu cy'igihugu mu Rwanda cy'igihugu gifite umutekano ku bw'ibihugu nyamara u Rwanda ni ro rwa mbere rufite abantu babuze baburiwe irengero kurusha ibindi bihugu u Rwanda nirwo nicyo gihugu gifite abantu bagongwa n'imodoka zidasobanutse kurusha ibindi bihugu u Rwanda nibo bantu bafungira abantu ubusa ngo batekereje ahandi handi murabyiyumviye ngira ngo imvugo nk'izi ngizi ku muntu nk'uyu nguyu ungana atya ko kuvuga ibintu nk'ibi bigamije gusebya igihugu bigamije kugiharabika ukabivuga gutyo mu magambo nta kintu na kimwe ushingiyeho ibi ni ibintu biba bigaragaza ko uyu ni umwanzi w'igihugu icyo agamije ni ukucyanduza icyo agamije ni ugugisiga ibyondo nta kindi kintu na kimwe agamije kuvuga ibintu nk'ibi ngibi hari abantu bashobora kumwumva bakagira ngo ibyo avuga ni ukuri ariko se ni ukuri gushingiye ibintu nk'ibi ngibi ngira ngo murabizi iyo abantu bakarasa ibihugu uko bimeze murabizi karasoma zikunze kuza ko u Rwanda ari igihugu gisukuye kirusha ibindi suku muri Afurika ibyo ni ibintu bifatika biba bifite n'ibipimo biba bifite n'icyo bagendeyeho u Rwanda ni igihugu gitekanye ibyo ni ibintu bizwi binatuma u Rwanda ruhabwa amahirwe menshi yo kwakira inama zitandukanye yo kwakira ibikorwa bikomeye abantu baza barugana kuko ari igihugu gitekanye mu buryo buzwi mu rwego mpuzamahanga u Rwanda ni rwo gihugu cyoroshya business hano muri Afurika ni igihugu bigaragara bizwi kiri kwihuta mu iterambere ni ibipimo bigaragara bizwi kandi bikorwa n'abantu b'abahanga ariko kubona umuntu yifata ngo u Rwanda ngo ni rwo cyo gihugu ngo kirimo ngo impanuka zidasobanutse ngo kurusha ibindi bihugu ibihe bihugu se imibare y'impanuka zidasobanutse impanuka zidasobanutse ubundi ni iki ubundi impanuka zidasobanutse zo mu Rwanda ni zingahe zo mu bindi bihugu ni zingahe urwo rutonde rwakozwe na Bicahaga kuko ubwenge buke ibi bintu mubona atari uguharabika igihugu umuntu arifata ngo u Rwanda nicyo gihugu ngo kirimo abantu baburirwa irengero kurusha ibindi bihugu ibihe bihugu uretse gusebanya Bicahaga uretse gusebanya no gusaka gusiga icyasha igihugu gusa abakunzi ba The Future TV ibi bihita bibereka uyu muntu ikintu agamije nta kindi ni ugusebya no guharabika igihugu gusa ikindi noneho kibereka ko ari umuntu ufite amacakubiri muri we kandi ari umuntu ugamije kwangisha abaturage ubuyobozi ni ibi ngibi bavuga hano ngo nta terambere ngo RPF yazanye muri uru Rwanda ngo iterambere gusa abakunzi ba The Future TV ngo riri hehe ngo iterambere ngo riri kibagabaga gusa ngo ni naho hari kaburimbo ngo kuko ariho ngo abantu ngo ba RPF batuye muri kumva ayo macakubiri abantu bo muri RPF batuye kibagabaga ni bande ni bangahe ngo niho hari kaburimbo ngo kuko ariho imodoka zabo zinyura ngo nta handi iterambere riri muri iki gihugu ngo ikindi ngo ni convention center ngo nta muturage n'umwe wemerewe kujyamo bakunze ba The Future TV gusibya RPF namwe ni munyumvire umuntu utinyuka akavuga ibintu nk'ibyo akabivugira kuri YouTube ikintu agamije ni iki ni ukwangisha abaturage ubuyobozi ni ugushaka kwerekana ko
kuko RPF yapinagaje abaturage ntakibamariye nibyo yita iterambere bitagera ku baturage ngo kuko ngo byikubirwa na RPF ngo muri kibagabaga ngo no muri convention center nimwiyumvire namwe uyu munsi iryo terambere FPR ituha ni kibagabaga yose amazu yabo zo bakabakiba kamwe bashyiramo nyine kaburimbo kugira ngo imodoka zabo zidapfa zitangirika urumva bakubakazoza convention center izo za convention center nta munyarwanda uzigeramo doko ntabwo twashobora gukomera kuzigeramo nibo bazijyamo nyamara kera iyo u Rwanda rwabonaga indege abanyarwanda bayigendagamo ndibuka ko caravel impara yaraje mu Rwanda abanyarwanda bose doko abanyarwanda si bose nyine ariko hari abanyarwanda byibuze bari batuye aho ngaho babuze bati muzi do u Rwanda rwabonye indege ati Kigali convention center nta muturage ugeramo namwe ni munyumvire Kigali Convention Center ni hoteli irimo harimo hoteli yitwa Radisson Blue habera ibitaramo hafi buri kwezi nta kwezi kwihirika hataciyemo igitaramo abaturage bose ubikeneye ufite n'ubushobozi arinjira muri n'ushaka kujya kuyireba kuyisura aragenda akinjira agasura Convention Center akifataho amaserifa akifotoza akitahira kuba rero umuntu nk'uyu nguyu yashaka kuvuga ngo nta muntu guhinguka ngo muri convention center ngo usibye RPF ibi biba bibereka iki bakunze ba Defuture TV uku ni ukubiba urwango mu baturage uku ni ukushaka kwangisha abaturage ubuyobozi kandi ni ibintu bisebetse ni ibintu bigayitse ni ibintu bidakwiye gushyigikirwa uyu mugabo witwa Bicahaga ntabwo ari umuntu umwanzi w'igihugu ni umugome ukwiye kuryozwa amagambo nk'aya ngaya naho ari yicara yigaye amenye ko ari umuswa amenye ko afite ubwenge buke amenye ko ari umuntu iyi sosiyete yacu idakeneye akwiye kubiryozwa kandi burya ngo ntawe uhindura igishwi inyange umuntu w'imyaka 59 ubu ngubu bamaze kuyuzuza kuba gitekereza atya yaragoramye kandi ntawe ugorama ntawagororoka ashaje rero ibi ngibi rero ni ukumwumva tukamwamagana akashyirwa ahantu ku ruhande rwa sosiyete kuko arayiroga nta kintu ayimariye reka rero mbashimire tujye dukomeza dufatanye twamagana abantu nk'aba ngaba kuko bakunze ba Defuture TV nk'uko ntahwema kubivuga iki gihugu turimo turakereramo abana harimo haravukamo abana bifuza kuzaba mu gihugu cyiza kizira amacakubiri kizira ubugome kizira umuhoro kizira ikirago kizira imyanda yose twaciyemo ntabwo tuzemerera abantu nk'abo Bicahaga kugarura amacakubiri hano muri iki gihugu kuko tuzi umwijima twaciyemo ntabwo twapfusha ubusa runo rumuri twahawe n'inkotanyi reka mbashimire Gendero Jean Marc Ruti iyi ni Defuture TV subscribe yanyu ni ingenzi mukomeze mukore subscribe twigumanire